First of all, nimba yaranayitwise ntabwo yitwitiye mu nda y'undi wari we wese yitwitiye mu nda ye. First of all, nimba yaranayitwise ntabwo yitwitiye mu nda y'undi wari we wese yitwitiye mu nda ye. Iba yaratwise aramaze ubwo yatwitiye uwo yakundaga. Kandi yatwise yanabitekereje. Iba yaranamubyaye yaramaze azamwirerera uwo azajya gukomanyira ngo mumurerere azamwangire. Cyane. Iba yaratwise aramaze ubwo yatwitiye uwo yakundaga. Kandi yatwise yanabitekereje. Iba yaranamubyaye yaramaze azamwirerera uwo azajya gukomanyira ngo mumurerere azamwangire. Cyane. Uzi kwambara ipingu ukarara ku isima ku muntu ukunda. Uwo muntu umubyari harimo ikihe gihombo nibagabanye umunwa rero ntibabutera umwaku badatuma n'ubukwe bwe bupfa reka nizere ko mumeze neza nizere ko muri yamaro nta kibazo na kimwe gihari natwe tumeze neza turakomeye turashima imana ndi Albert Niyonsaba Chris Screen izanye muri kubona umukobwa mwiza ni umubyeyi da mwiza byadanje nanye ndi kumurebera kurekara bari bameze utese Da. Da shimiri ma. Mene se kusete da. Iri ay karaya iri andanga. Ay karani sa karisa. Kamera ma wa kiure tukikole. Eh. I kamera ni ruzungu. Dimondi bona. Mene zutes. Nisa. Bira chamu na ribi. Ah na chwas. Da huna sana ya zavrema. Da jimd. Eh. Tete na wajana wani kusasa nez. Rokoze. Nimi se gutwaye neza. Tama muri kamera. Na guri kubona? Wajango nataza ibivoka musi y'amatwi. Nabibonye. Birakabije, sibyo? Oya ntaje cyane. Ngibisobanuye, babisobanuye ibyo urya. Na gurya nabe nkatwe. Sawa nyine. Wo wakwereka n'ingiro kwireba kuri kamera nakumirwa. Pan. Bimeze bite se? Mo ndashima imana nakomeye. Uragenzwa n'iki? Nanje kugusura. Nanje kugusura ngo tuganire. Okay. Okay, murakoze cyane. Hanyuma handi byacagamo? Turashimira imana. Oh, ino weekend iri kurangira ite kuri wowe? Iri kurangira neza, yatangiye neza natangiye weekend neza. Soje neza ndashimira imana niki cyagufashije gutangira weekend neza umuvandimwe muvukana mu nda bahe umuvandimwe wacu uherutse gufungurwa wow nshimwe kabisa nawe ari mu bantu bari baramupfiriye se akoga ngo baragiye kuzicana shari yaho wanakwirasa ara wanakwirasa bro ngakagoze ko baragiye kuzicana Ara wanakwirasa siye gusinkubeshe. Amafaranga ni meza kaise. Sina amafaranga, ero mu nguri mwiza. Mbogwe. Ni umujyamo nakabonga ari beza se. Shaba urabibona. Nubwo abantu bavuga ngo nese ko harabo tujya tubona bashyize bakavuga ngo amafaranga ni meza pe, kuko babona hari ukuntu ujya ubona couple bayipostinze ukabona umukobwa niwe mwiza cyane nuko navuga ngo ushanga amafaranga ntacyo adakora pe baba bashatse kugaragaza ko uwo muhungu ingingo imurengeye ni amafaranga ariko uriya warayafite ni na mwiza ko mbona ari ujya imoto tujya karibu imoto tujya mu mafaranga bakuburiye bazandika ngo shanga amafaranga ni meza Oya robe we na uri mwiza. Oya. Wa mukobwa ntankubite. Oya yabe nta nagajare bibanye. Ntankubite. Jewe ndi nyirabukwe. Sibyo? Ubwo rero ntankubite. Mvugishije ukuri. Okay. Hanyuma yora irareka tunabiganireho Prince Kid cyangwa se Ishimwe Dieudonné niko abenshi mu muzi. Ya bundi kugira ngo bamwite Ishimwe Prince Kid. Yitwa Ishimwe Dieudonné ntabwo nibuka neza najya kubeshya abanyarwanda Ishimwe Kagame Dieudonné yego yes ya Prince Kid ni nka ni AKA nyine ni zina rye navuga ko ari Kid irimo Kagame Ishimwe Dieudonné no Prince nyine na kabyiniro no Kid ni zina rye rihinnye harimo Kid ni Kagame Ishimwe Dieudonné
ndite tunahera prince nyine prince ahita shyiraho amazina yo mu mpini ya okay yaramazemo amezi atari macya muri gereza rero arindwi kabisa wari witeze ko yafungurwa yewe nkurikije nubushize nabivuzeho babimbajijeho uriya musore yaraterese nkuko abandi bose basore baterita kubwira rero kuba umuntu yazira ko yaterese ubwo babisobanura yuko ubwiye abantu ngo mureke gutereta kubwira abantu rero ngo mureke gutereta egare gutuma abakobwa bagumirwa rero buriya babitekerejeho barabireba ubutabera bwacu bwabirebye nkunda n'ijambo bakoresheje bati biteshejwe agaciro kanshingiro bifite ibi birego nta ahindurwa umwere ni ukuvuga ngo jyewe narifite icyizere cy'uko umunsi mbona ndimbati ataha kuko ndimbati we hari n'ibizibiti harari bimenyetso yabyayema byaragaragara ku itunda yaririye none undi n'ibimenyetso byari byabuze byagaragara ni wowe ari kumva ko yaheramo aba azirikise jyewe nge ntekere maze gutekereza no kumva ubwo byavugwaga harazamo gucuruzwa kw'abantu gusa uko nabyumvaga mu bantu bivugwa nari gusa nari nzi ko Dodoni arengana gusa azaba big fish bya birimo ni nacyo kintu cyari cyateye abantu ubwoba bavuga bati nta nazacikira bari abantu bari muri kese ye bari muri dossier ye ariko reka nkubwire abantu niba nabyumve banabimenye ubutabera bwacu buratandukanye cyane nubwo abandi banaha abandi babonye ibintu nyine abakomeye ari bo baryama hejuru yaboroheje kuko ubutabera bwacu bw'u Rwanda itegeko rirareba twese kandi ranakurikizwa kuri twese rero ndanashima cyane ubutabera bwacu ndabushimiye pe kuri aba bantu babiri y'abandimbati y'abana Prince Kid ni kuri ubutabera bwarakurikijwe nubwo nabonye hari umugore wadutse ari kuvuga ngo nta butabera bwabonetse umucamanza uz'amategeko uzi no kurikiza amategeko cyagenda nibiki yahanaguyeho umuntu icyaha uri muravuga ngo nta butabera ngo bwakurikijwe ushaka kuvuga iki se naramubonye umugore w'umufeminisme abo bati ntabwo kuba uri umufeminisme ugomba kuvugira igitsina gore nanjye pe kuri jye uko mbyumvamo numva umugore ahari igitsina gore aho cyaba kiri hose namurwanira ishyaka ariko ntabwo bivuga ngo urwane umuntu ishyaka no mu mafuti ngo urenganye umuntu ngo nuko uri mu rwanira ari umugore oya ibyo nta hantu bikora rero ubutabera bwacu ubutabera bw'igihugu nibwubakwe turabushimiye Nyuma rero abantu benshi bakimara kubona Perezida Paul Kagame yabivuzeho umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda bati uno mwana ibye noneho bibaye ibindi bindi haba bisanishirizaga nuko Kagame yabivuzeho ukumva ko n'ubundi Prince Kid atazataha ari wabihurije His Excellency abantu bajya banakunda no kubyitiranya ntibakanibeshye kuri icyo kintu nibanarekeraho ku misunderstanding speech y'umukuru w'igihugu aba yavuze agavuga ku kintu ngo wumve ko yaciye iteka His Excellency ni nyiricyubahiro ariko si umucamanza ntabwo ari wucura urubanza rw'umuntu we abavuga ababivuze nk'uko natwe turi kubivuga ni umuntu nkatwe rero bihita babyubiriraho ngo bavuge ngo kuba yabivuze hari nabo nabonye babyita ngo arashyinga ubwo ngo baramukinguye ntabwo His Excellency ashyingura abantu ahari ku bwacu tunahari kubwe niyo mpamvu kuba yarabivuzeho yashakaga kugaragaza ko nawe ibiri kujya mbere abizi ibyo iyo saga arayizi ntabwo abashaka kwereka abantu yuko ibi ngibi twigira hano byose ababizi ababibona kuba yarabivuzeho rero bikwitiranye ijambo yavuze yabivuzeho nk'uko nabari abasesenguzi n'abandi n'undi munyarwanda wese yabivuzeho ntabwo yigize avuga ngo mumukatire gutyo ngo mumuhane gutyo ibyo yavuze none se abavuze ngo aramushyinguye bakuye hehe ibyo rero tukigenda twanzika Prince Kid turi mu rubanza yaravugaga ati nshaka ko ubutangabuhamya abo batangabuhamya baza nanjye nkavuga ibyo nshaka kuvuga ku karubanda abantu bakagira bati ubundi Prince Kid kashaka kugira ngo avuge abantu babyumve bakumva ibintu yashaka kuvuga byari bemereye nta kata ujye ubonamo hari ahantu ya danje byaranavuzwe cyane ko ngo harimo abantu bakomeye harimo amazina aremereye usibye ko uriya mubyeyi Scovia yamenye umuceri
yarabivuze aravuga ati cyumba kiri Grand Legacy yoracyishyuwe ati byose turabizi yarabivuze rero bashobora kuba barabonye n'ubundi byagiye hanze gusa amazina ntiyavuzwe ni nacyo kintu bari barimo bagira baharanira usibye yuko n'urukiko gushyira urubanza mu muhezo barimo baragerageza gusecuralinga amazina y'abatangabuhamya bavuga bati n'uburere mboneza urerere mboneza mirerere ibintu nk'ibyo barimo barareba hazaza habo bakobwa kuko kuba wajya ku karubanda ukavuga ati rayira hari nabo byavuzwe ibintu byabo byakozwe bakavuga ati bamuhaye urumogi baramusindisha baramusambanya babivuga mu mazina sibyo bangaga rero kwayo mabanga ubuhamya nk'ubwo bujya hanze kuko wamenye umukobwa tuvuga urugero rayira ndu umukobwa ukavugwaho ibintu nk'ibyo ushobora kubona nifite n'umuntu ntereta kanyanga cyangwa se ndari mfite n'uwankundaga afite gahunda yo kuntereta ati wa mukobwa kumbe ni ibibye ati yo ni ibyo ngibyo urukiko rwari rugamije abantu bibeshyo banabyumva nabi kandi byari ukuri none se ko byagiye mu muhezo ntabwo ubutabera butanzwe yes hanyuma rero barumvigarutseho abakobwa batanga buhamya harimo Kaliza Hope wibuka ko yavuze ko yari yanangiye gwaracyari no kwizima yumva ngo aracyanangiye we abandi baramushinjuye abakobwa babiri umva bari abakobwa batatu bagiye imbere w'umucamanza babiri bakuramo ntuza baramushinjura baravuga ati wapi ati wapi ati ndacyari ku ijambo ryanjye ati ibyo navuze niko kuri ubwo rero kuba we akinangiye harimo tena naho harimo n'ikibazo ari uhitubonera ko harimo ubugambanyi abantu nabo bati ubwo warusanzwe uri indaya ntabwo twabimushinja gutyo ngo tuve ngo yarasanzwe ari indaya abo bantu nabo barimo bararengera ari nabyo urukiko rwanze ko ubuhamya nk'ubwo ngubwo bwabari abakobwa bujya hanze abantu batabiha batabita ibyo batari byo batabaha amazina batabagira gute ntabwo ari uburaya ahubwo gye mbibonamo ibintu bibiri mbibonamo yuko usibye ko byavuzwe yuko ngo yaryamanaga na Prince Kid sibyo mbibonamo ko ashobora kuba nawe yarakundaga Prince Kid akanabitangira n'ibitambo wa muntu bakaryamana avuga ati uyu ni sheri wanjye azaba fiance tubane rero yabona bitangiye guhinduka bijya handi hantu akavuga ati gye ubundi si ubu ngubu nibo ndaramira iki ko nta nyungu mbifitemo ndungukira jewe ndungukira nimba nawe rero mfite ntungukira kama mbaya ntabwo ndi bukuremo ikirego cyanjye yes ya ariko mana nyagasani ko urumva ibintu byacu biteye ubwoba none buriya Kaliza Hope urabona ejo hazaza nk'uko bangaga ko nyine tugenda tumenya ibyabo bakobwa tukagenda tubafata uko batari ho hatangiritse hateze ntituzi ko yanywera umugi n'inzoga y'agasambanywa none se ibyo ni ibintu byamubayeho nk'impanuka yavuze ko ari impanuka yamubayeho barabimunywesheje se wowe wafashe initiative yo kujya kubigura nko kubona umwana hari yafashwe ku ngufu agahohoterwa ese uriya mwana tumwitikira tumuce byavuzwe usibye ko byateshwa agaciro ko atari nabyo biranashoboka nawe abaye yaravuze ibintu bya fake news nk'izo fake testimony kugira ngo yenda afite ibyo agamije yaba nawe yaritesheje agaciro kwihimbaho ikintu nk'icyo ni ikibazo gusa ariko usibye ko nabyo bitamwambura agaciro kuko agaciro k'umuntu ntabwo akamburwa n'ibyamuvuzwe oya agaciro k'umuntu akamburwa na karakterize imyitwarire ye rero nimba mu buzima busanzwe atari uko uwo mwana w'umukobwa ateye agaciro karacyagafite aragafite cyane rwose hanyuma rero Prince Kid arerekuwe abantu bati Prince Kid niba ufite ubwenge buzima nimba uri umusore rwose utahemuka rongora Iradukunda Elsa ariko mbere yaho abantu bategereje inda ya Elsa kivuka barategereza ese Elsa basi yakuyemo inda abantu Teresa se yakuyemo inda yarabyaye abantu hanze nibyo ngibyo bibereyemo bamwe bati Elsa yakuyemo inda yarabyaye mu ibanga ehe nibyo ngibyo ase ndashaka kubaza abantu first of all nimba yaranayitwise ntabwo yitwitiye mu nda y'undi wari we wese yitwitiye mu nda ye ibyo ni bimureba sibyo ni n'uburenganzira bwe na cyane ko yujuje imyaka yo gutwita nta tegeko rimugonga ngo watwise sibyo icya kabiri abaye yaranamubyaye ntawe yagiye kumureresha aho mu rugo rwe ngo akomange ngo mundere uyu mwana abantu baramushaka hiki
baramushaka kiko kwari aho abantu bahera kwari rwo rwango na Jiresi n'ibiki byose n'agashyari baramushaka hiki iba yaratwise aramaze ubwo yatwitiye uwo yakundaga kandi yatwise yanabitekereje iba yaranamubyaye yaramaze azamwirerera uwo azajya gukomanyira ngo mumurerera azamwangire cyane niba muvane nk'umuntu niba muvane bareke no kumutera umwako ko agiye gukora ubukwe barahungira he barye harahije Ariko ugo ubukuye. Ari gende umuturanyirega. Amakuru mba nyikurira mu nda yi. Agende okay, uretse inkuru aza kwima neza. Utaza kugenda mu bice bikaza kuvuga. Nawe niko byumva se koko amakuru nyikurira mu nda yisi. Ikambere cyo. Ubukwe. Cyane. Ariko uhinjye nta bifite niba rwa ruhari. Nta ruhinja ruhari ni ibintu bamubeshye barapapira bashyiraho ariko barunari twamukuvugiriza impundu none se ko ari umugisha kandi ko yaba arukwiye kuwakunda uriya musore aramukunda bajya kubabonye igitambo yamutambiye ariko uzi kwambara ipingu ukarara ku isima ku muntu ukunda uwo muntu umubyariye harimo ikihe gihombo nibagabanye umunwa rero ntibamutere umwaku badatuma n'ubukwe bwe bupfa Nta ya menya rakundaga. None ndanga. Ariya nashyizeho icyapa ku kwirembo. Ko nta muntu wemerewe no kuhahagarara wemba ipanara. Guki? Natangiye gucirira imbwa. Nzishyira hariya nzazitoza kandi imbwa urabona za mbwa batoza gushaka ngo ibintu by'ibyabwenge bafite uko baba bazitoje nanjye rero nzazitoza gushaka umuntu wambaye ipantaro wese kitsina gabo simwiruka ntabwo byoroshye urebye rero ifungurwa rya Dedoni ni ibintu byashimishije abanyarwanda batari bakeya ubwo harimo abo bitashimishije nabo bihangane ariko abo bya twaye kuri burankare nambibonye ndaseka nikubita hasi n'akantu babonye cy'umuntu bamushyize kuri cya kintu kimeze nka burankare nyine atwara umuntu w'indembe abantu barabaza ngo uyu se kandi bigenze gute abandi ngo gafungishije umuntu arafungura kuri Twitter harimo harashya hameze hatya hari poste z'abantu batatu gusa nibo barimo badukorera umuti hari Prince Kid Jory Elise ariko reka nkubwire hari ibintu tureba tukabirebesha amaso abantu bakavuga ko nta nduri ivugira ubusa ku musozi Andri vugiye bisa ku musozi niyo mpamvu ejo ndi hari umuntu twaganiriye kwita mayuda na yandri mbaya nores cyane ngo ariko bamurimbye mwiza pe cyoza nuko atari yange niyo mvuru kuririmba nawe ngo usama kwita ma neza nyire utamuneza nari itwa kabe ako ni kabebe nubona pucyuli aba yimere gutya pucyu hanyuma rero Prince Kede mu gufungurwa kwiwe kuko uruke nabibonye ku gihe baranditse ngo afunguye by'agateganyo ukeka ko nta bindi byazaza inyuma yo gufungurwa kwa Prince Kede ibintu baba bavuze ngo by'agateganyo biba bisobanura ko kuko habarimo period yo kujurira ku bushinjacyaha cyangwa se ku bwareze niyo mpamvu bavuze by'agateganyo bari agateganyo nyine kuko umwe muri abo bajuriye ashobora kuzana ibindi bimenyetso bihama bikavamo icyaha gishobora kongera kumusubiza muri gereza niyo mpamvu bavuze ngo afunguye by'agateganyo ntabwo bavuga ngo afunguye complete nese ntabwo babubahirije ihame ryo kujurira cyangwa se uburenganzira bw'ugomba kujurira yes bavuze ngo arafunguwe by'agateganyo bisobanura ngo anytime ashobora kuba yakongera agafungwa bibaye ngombwa ko hagaragaye ibindi bimenyetso cyangwa se andi makuru amuhama icyaha yes abantu kuri Twitter none nk'uko babivuze no kuri izindi social media Joringo akozwe n'ikimwaro
kugeza isano no munota abantu bazi ko Jura ari wagambaniye Prince Kid hano duhari nk'abantu turebe ibintu biri kubera hano ariko ntabwo duhari nk'abacamanza ntabwo duhari turi n'abahamya b'ibyo twabonye ubwo ndimo ndikoma abo ngabo barimo bamwibasira ngo ni umugambanyi nduruhande ubwo n'uruhande rumwe kuko birashoboka ko yaba ari umugambanyi koko yarabikoze ariko twe ntabwo tubizi sibyo biranashoboka ko ari urwango bamwiyangira gusa nta bugambanyi yakoze icyo ni ikindi ngende hagati simbyemeje sinanabihakanye byose birashoboka bibaye byiza se bara Prince Kid ntiyagira ikintu atangaza kwa bino bintu byose bivugwa cyangwa nawe bamugira inama yo kwituriza nabonye ntekereza ko nanatekereje ko ashobora kuba ari umuntu wamwiyitiriye kuko ntabwo yaba ari kuko agifungurwa nibwo iyo Twitter bahise batwitinga abaye ari we yaba ari undi muntu wari urimo akoresha account ye mu mazina ye cyangwa se ari fake account undi muntu yafunguye yahise postinga we Jolly ifoto ye ahita yandikaho ngo nizere yuko utuje narakubabariye urumva rero jyewe sindi bwemeze yuko iriya Twitter ishobora kuba ariye Prince Kid kubera yuko ndahamya ntashidikanya ko atabikora ntabwo yabikora ibyo bintu bibaye koko binahara nabizi neza afite n'amakuru ko ari wa mugambaniye ntabwo yabikora ntabwo ari ikigo ryibe nako kageni yaba dekoni ntabwo yabikora ubwo rero ku ruhande rumwe birashoboka ko Jolly yagambana kuko regiriya ntebe iriya ntebe iri nk'umugati iriya ntebe iri nk'umugati n'undi wari wese yagambana akayicaraho sibyo kandi yaranamaze yararimo yirwanaho simbi mushimiye ariko umuntu wese wirwanyeho nabwo sinamutera amawe kuko nanjye birashoboka ko nakwirwanaho nkakora ikindi kintu gitandukanye ariko simpemuke icyo namugayira ni uguhemuka ariko rwose kwirwanaho byo n'indi dosiye wari we wese yakwirwanaho abo bose barimo bamutunga intoki ariko baze ubu wabasesengura bazi ibyo nibarekeraho no kumutunga intoki bamushinja ibyo ibintu batahagazeho yigize abiyemerera ko ari umugambanyi se nyirubwite se yigize yivugira ngo ndamuzi uyu niwe wangambaniye ubwo rero nibaceceke bareke kuvuga ibintu batazi kuko nabyo birimo icyahariga niko bimeze nubwo ashize tiyeri spreadinga ikintu gukwirakwiza ibinyoma ni icyaha bwo ashize nayo ze mbona natsi yaravuga ngo bavuga amagambo make ku batanga abamya kuko nabyo ni icyaha nyine ni icyaha cyane rwose usibye kutabuza abantu kuvuga ntabwo bababuza rwose tureke n'abatangabuhamya si nabo gusa ari benshi cyane bavuzwe banavugwa nabi kandi bavugwa nabi ku bintu badahagazwe bitanazwe by'ibinyoma bitagize kandi ntawe bakurikiranye ubwo rero abantu baravuga ariko nibitondere ibyo bavuga yes batashiduka babiguyemo hanyuma rero reka twigiye kuri Prince Kid na Elsa mu byukuri urwo rukundo ni ijoro ryashize bahiye cyawe hahiye muri BK Arena yewe ukana ko mujisho barabaririmbira ngo je suis attaché tananana element yari imbyo ndirimbo noneho bagera kuri je suis attaché nkabona kana ko mujisho yo Christopher abagiyeho nawe atangira ngo umunsi uzagera afati cyemezo nkapfukama byageraho noneho nkabona barapfuye bakanaborosa bwa mbere mu mateka nibwo bari bagaragaye mu ruhame basohokanye nk'abakundana nisi cyo batatweretse hariya ni iki nabibwira ngo njye mfite amakuru ku bukwe buhari murimo muranseka ubwo ndibaza buba wasanga risa asigaye abana na Prince Kid mbese yatashye azibeshya na veyo azibeshya na vya lebe ngo abandi bana baramukorana uriya muhungu uregakeneye umuntu umuhumuriza ubwo rero natabiri hafi y'umukunzi wawe muhumuriza azabona bamuhumuriza abandi ntarangare nafate afate imari ye Prince Kid atarongoye risa ababazwa n'iki ntabwo arijye gusaba ababara ntabwo arijye abanyarwanda benshi bababara abenshi bababara n'ababyeyi ba Elsa gusa ariya marira mama wa Elsa yarize yamukoraho pe yamukoraho ikibonubwira nyamukuru ni ukurongora Elsa nagire vuba ahubwo ejo mu gitondo njye namaje no kwiharore mu bukwe bwe zaburi iki marene
Namaje kwiharore. Ziko ndi kubigira brag wasanganya mara mfite amakuru y'ubukwe. Amakuru ndafite. Y'ubukwe? Ego Kigali. Uraho gusa nawe sinzi ibyo urimo. Ibintu tubigeze kure wa muntu ubwo nwerera. Munwe. Arya Marene aratwerera cyane. Marene baramutwerera nyine. Marene baramutwerera. Mama moya yisa. Munwe rere. Munwe rere. Nimero yange ipinning abanwerera. I'm going to go to the house. Uravuze ngo ntaga mushaka ntaga ariko mvuze ndavuze ngashaka ko yarakoze biriya byose kuvuga umumaro bari bamariranye ibintu nk'ibyo ati kataru urukundo nyine wese ni mushikiwe wowe batarabaye banakundana ni bakundane none bibitegeko tubigize itegeko ni bakundane ndandika ngo ikize uriya ntaga ari bwatashye ubukwe kabaye wabirabaye birabaye Nese rayi. Ni kicino asadi adoni akaka. Ni upre igezweho ya India the Ben na Pamela twa twishyize ku ruhande. Ntabwo ariko twayibagiwe ariko nabo ntibibagirwe ko tuzi neza se ko batarimo baduhe invitation bite byabo. Simbizi ngo na bacyaka bitagura neza. Eh iyo tuye tuyiretse. Bukazi. Kandi koko. Ni kicino wabwiye adoni me wagufungurwa. Agomba kwitondera hanza nabanza tuzi buriya ntago ameze neza I'm very sure 100% ko atameze neza nabanza tuzi mbere yuko hari ikintu na kimwe atangaza hanyuma abanza he intention abanza umwanya abo ngabo bamwitangiye abaho umwanya bajya inama babone kugira ibyo ibindi ba proceeding kubera yuko muri iki gihe iyo umuntu agishyushye cyangwa se akifite ibintu bimwe baramufatirana niyitonde afata umwanya a relax atuze hanyuma abone kugira icyo yagira atangaza nanashimye cyane kuba yiyimitangazamakuru cyane yiyimitangazamakuru kuko buri abanyamakuru namwe ntago muri inshuti nziza ntago muri inshuti nziza umunce iwawe Ago muri inshuti nziza. Elisa ni iki wamubwira we? Elisa. Inama wamugira ni iyihe? Inama namugirayo nafate ubutarekura. Nafate ubutarekura. Kubera yuko uriya ni umugabo we. Sibyo? Yaramurwaniye kandi abagomba kubona icyo ashaka bagomba kukibona kuko azi kurwana pe n'indwanya irisa n'indwanya yarwanya umwenereza ko warabibonye uzi kwambara ipingu ngo nuko ngo wakoze ibi ngo wagize uce ngo wagize kuriya sha kandi nawe yitonde yitonde ntagire ngo ijisho riri kuri Prince Kid n'irye gusa benshi cyane none se abo bose batambye ibitambo wamenya intandaro ari iyihe atari uko yenda hari urukundo bimwe cyangwa se hatari bimwe umwanya bakabona kuvuga ati natwe reka nta twungukira kanatwe tubidobye hari terme kera yabagaho y'abakobwa ngo tumuhombe twese aramise nawe bashaka umuhombo wose bose bamuhombe ajya muri gereza azasohoke ari uwo yiringiye yarashatse undi ari n'uwo ari nu nababandi batari bamubonye nabo bariboneye nyine bose bamuhombe ntagire numwe afata ku bintu byose byavuzwe hanze angaha kuri case ya Dodoni iki kintu wakumva ukumva uratunguka ikintu nakumva nkumva ndatunguwe bakemeje ko ari cyo ibintu ngo by'urumogi ngo n'inzoga kuko Prince Kid ntanywa inzoga ntanywa nitabi ibyo bintu rwose byarananunguye ahubwo ikindi kuba yaryitunda ni umugabo ntabirenze ikibi nuko yabaririye
ku mwana uri under age cyangwa se ari kugahato ari kugahato byatejeje agaciro byagaragaye ko bombi kubitunda yarariye ryo yaraririye rwose pe yaraririye na Kariza arabyivugiye ko ngo bajyaga bagira bikatana kwaje babyumvikanya hariko urumva ibyo urumva nta cyakibirimo kuko nimba abantu kugirana umubano babyumvikanyeho nta cyagihari mwese mu mufite mu bushake mubano wihariye mubano wihariye ubwo rero urumva nta cyakibirimo ikindi kuba kuba yakundana n'umuko kuba yagirana imibano n'abakobwa benshi agahitamo umwe uburenganzira bwenda nase ubu abahungu benshi ntibatereta bagatendeka hari cyaha kiri mu gutendeka mvuze abenshi ntabwo mvuze bose iyo mvuga bose ho ari kuba wiyumvamo ariko nawe sago ngushira amakeka wera yange rwose njewe ntabwo nshobora guteta abakobwa babiri gutereta wa wundi gusa ningufata nzakuvuna amavi nzakuvuna amavi umenye ko twagiranye igihango kuriya mukobwa n'umukobwa wacu ngo nzagufata urimo umuci inyuma manishimwe ubwo rero nawe niyitonde Prince Kid na Elisa nibamenye ibyabo nkuko bose babaye aba victim bagiriyemo babaye aba victim muri ikese ni bose nibitonde bamenye ibyabo uko biri kose nta wagambanira undi muri bo kereka ubugambanyi bwaba hagati yabo kereka umwe yanze undi aho haba ari mu bugambanyi inama wa Hajori ni iyihe inama na Hajori nakomeze yicecekere ngo arasiranse karomereza imbesire abangaba barimo bamucana w'umuriro batanamuzi batanagize gute batanazi ukuri kwabyo nicecekere nabime nabime icyo ari gutekereza usanze koko Jory yaragambaniye Prince Kid wabifata uti uruhande rumwe yaba yaramaze kuko buri wese yirwanaho mu buzima kugira ngo agire icyo ageraho urundi ruhande nabimugayira kuko uhemuka si byiza yes yabikora mu bundi buryo kugira ngo abashe kugera kuri icyo ngo icyo ashatse kugira adahemutse ariko none sinamutera amabuye kuko birashoboka ko ariyo option yari afite yes Mitanje reka dusoreze kubu bukwe ubukwe urabizi neza kuko buhari reka mbima ya makuru kuko ndabizi yuko hanze hari abahetazi benshi batabaroga ariko ubukwe bwo burahari muri uyu mwaka cyangwa utaha zagira nko kwa gatanu bwarabaye uyu mwaka utangira hari ivi hari proposal kandi ubwo proposal nyine ni gukubita tubangura tuvana mu nzira ntacyo ni imana makuru turayimanye kuko abarozi hanze babaye benshi batadukubitisha inkuba Naira urakoze reka njye kwa prodding ibi ngibi. Cyane ibyo. Reka njye gucuruza. Cyari bibaye. Yesu urakoze baradukurikiye Naira nawe reka tumushimire reka nshimire nanwe mudukurikira umunsi ku munsi abakoze subscribe muri abantu bagaciro abacamanza nanwe abantu namwe ni muburekera ngo mutari mwaharwa akazi mu gacimanza z'abantu muburekera aho ngaho and then tujye tuhabwa nyine ibyo tube dufata ibyo twahawe baba tubeshye baba ari umuntu ejo ndi bamwiye uti kuba Prince Kid afunguwe ntibivuze ko ari umwere bivuze nicyo bisobanuye nuko ubu ubugenza cyane ubushinja cyabo bwa buze ibimenyetso bimushinja ibyo aregwa ntago bivuze ko ari umwere icyo bivuze uwo yaravuze iki ubwo si uwo yaravuze ngo mbarumbwire nk'ikintu uwo muntu yaravuze nimba se nta bimenyetso bihari nyine niye herahera avuga ko atari umwere umwere mu buryo bw'urukiko ariko mu mutima we arabizi niba yarabyagatunda kuno ko arimo atekereza ibiri mu mutima w'undi se yatekereje ibiri mu mutima we arimo aratekereza ibiri mu mutima wa Prince Kid arabizi nareke nyiri ibiri mu mutima wa nyiri ubwite nyine abyigumane abyivugire cyangwa bigumane urebye mu maso ya Prince Kid ubirebye unakurikiranye uburyo cyinjiraga mu rukiko ameze urareba ukabona Prince Kid biriya bintu yarabikoze kuba ryari gitunda ryo ibyo ni bikomoni n'umuntu w'umugabo urumva nta n'ikibazo kibirimo ariko biriya bintu ngo byo ngo bavuze ngo gusambanya ngo kugahato ese ararinda asambanya kugato uyasambanya kugato niwe mukobwa wenyine waruhari
Yegora ngwishimisha mubiri ngo rya ngo byo guhatiriza buretse gato babyita ngo guhoza ku nkeke ngo bishingiye ku mibonano mpuza bitsina umuhungu utereta wese udahoza ku nkeke ninde ngwiki ko guhamagara ngo umuhungu mukundana araguhamagara ishuro ya mbere utakwita ya kabiri gusanga pere 125 iryo si nkeke ari ibyo bafata abahungu bose batereta gutyo gutereta wese abagomba gushyira ku nkeke wa muntu we kugira ngo bamwemere ku gitsina bamufasha korayo aho yakoze ni mu mami muze ariko bamushinjuye bigaragara yuko bari babeshye ni ibintu bamuhimbiye ndetse ko basubiye inyuma bakabishinjura ariko serayira urabona Miss Rwanda bitazageraho nyine ababyeyi bayitesha agaciro kubera ko niba bavuze akazi ke niba kamusubize nimba ari umwere koko bigaragara ko yabeshye we ni ukuvuga ngo aracyari fit mu kazi ke musubize mu kazi ke ya bigoye bite bigoreye he nta kigoye kirimo mbese nimba ari umwere ubwo nuvuga ngo ni indakemwa mu mico no mu myifatire kubera yuko nta kizinga afite ari pure ubwo rero niba musubize mu kazi ke yes cyane rwose urabona Miss Rwanda itazagera ababyeyi bakajya bimana abakobwa babo niba batubwira bati muri Grand Legacy hari chambre isambanyizwamo bari abakobwa bikavugwa nta bimenyetso twabonye ariko ngo nta n'urivugira ubusa urabona ababyeyi bitazagera bakajya bimana abakobwa babo kujya muri Miss Rwanda yewe uransekeje rwose Miss Rwanda baba babuze icyo bakora ahubwo uwanjye atinze kugira imyaka ngo umwoherezeyo kutajyana umwana muri Miss Rwanda ntatandukaniro rihari yashatse kubikirara yabikirara bashatse kumusambanya bamusambanya yabibemereye ubwo rero kujya muri Miss Rwanda n'abantu bifite aho bihuriye nibyo ngibyo niko namusambanya n'azanye imodoka aya nawe rakabije babuze ngo basambanye bazane imodoka ndikuvuga ngo ubundi se ko bamusambanya ntazane n'imodoka none muri Miss Rwanda ho yabayizanye oya icyo nshatse kuvuga muri Miss Rwanda ntabwo ariho hantu ntabwo ariho muri tere y'ubusambanyi nshatse kuvuga ko wakwimana umwana we ngo ntajye muri Miss Rwanda kugira ngo batamusambanya urumva shabakana musambanyiriza mu kabari muri twa turori tw'amafuti baba bagiyemo ngo twa bisho wa bray ngo party ngo home party ngo ibiki ngo birthdays ibintu nk'ibyo ubwo rero muri Miss Rwanda nta busambanyi buriyo nibavane y'amaso na cyane yuko byashinjwaga yahanaguye cyangwa urumva ngo rero nta busambanyi buriyo nabahimbye ibintu bafite ibyo bashaka kwiga kugeraho bahimba ibyaha bidahari usibye ko nabo babikoze nabi bakinye umukino nabi wowe ugiye kwicara ku ntebe urabanjura yanduje none se nimba bari bamaje kwambika isura mbi n'urubwa Miss Rwanda ariyo bashakaga bari kuyobora abandi nta busambanyi buriyo mwababyeyi mwe mwohereza abana bajye kuzana amafaranga n'imodoka nta busambanyi buhari biri clear none se nimba umuntu umwe avuzweho ikintu na cyane ko dushimira Imana ko cyamuhanaguweho ubwo kuba cyaranamuhanaguwe bisobanura ngo inzira iraharuye umuhanda ni nyabagendwa bohereza abana bajye kwiyamamaza bazana amafaranga bazana kerega Miss Rwanda tujye tubyemera ifite akamaro bari y'abakobwa sibyo kanini cyane harabo yahinduriye amateka duhereye no kuri Jolly yamuhinduriye amateka yamuhinduriye ubuzima yamuhinduriye byose ubwo rero uwahitunga urutoki uwahitera ibuye n'abandi nkawe ubuse Naomi ntari muri Nigeria ntabwo yagiye muri Nigeria iyo Miss Rwanda itabaho se muri Nigeria ari kujya gukora iki yari kujya mu marushanwa y'ubwiza muri ibyo bintu by'amarushanwa y'ubwiza yari kuba yaramenyekaniye hese yari kuba yarahuriye hehe nabyo Miss Rwanda niguma ubwo nibashyiraho amajonjora n'ejo batore n'abandi uyu mwaka ntago izaba niko gahinda gahari harya n'ukubera iki byuruganize izaza imeze neza cyangwa se diyodane yategereje nyirayo Prince Kid
yari tegereje nyiracyo ukizere mana nyagasane wanyiriho preskide rega ntari biryo skobi aravuga ati nge ndavuga ibintu mukanyi tingare n'umushyomotsa tinyamara ibyo mvuga ndabizi none se kiracyo umba cyo oya skobi arabizi skobi amene umuceri nkamukunda none babizi ukavuga ko nta busambanye buri gute kandi yarabizi nyine kiriya cyumba yavuze ko bajyanagamo n'abandi bakobwa batari no muri Miss Rwanda ubwo rero kuba umuntu yaritabiriye Miss Rwanda urumva akagaragara muri zo elema zajyaga muri ibyo byumba ntago bisobanura ko Miss Rwanda yose cyangwa nabayitebura nabayitabira bameze gucyo cyangwa bajyayo uwo yagaragayeyo niyo kamere ye niyo atajya muri Miss Rwanda ari kujyayo yes rero ntago muri Miss Rwanda babaje ntabwo ari mu ishuri bigira mu busambanyi nibareka abana bigireyo bigire kwiyamamaza arantu harimo umugisha abantu benshi bahagira umugisha sinzi impamvu barimo bashaka kurwanya iki kintu Miss Rwanda iragabura harabo yagaburiye harabo yaremeye nibayireke yes nayira urakoze cyane mane ngo umugisha uze cyane nawe okay ndashimiye namwe mara badukurikiye bari badukurikiye abantu murakoze cyane mane babo umugisha